Ariko gira vuba, gira vuba mamanzi, vuba. Ese ko wagira gahunda ufite rwose? Gira vuba yewe, bari abantu ntabwo. Gira vuba. Mugabo wanjye. Reka Genda neza. Reka ngende ahubwo. Ngaho genda. Sawa. Sawa. Mana yanjye, ntege kubu mama wundi imbere yawe. Mama Manzi, Mama Manzi, inzozi narayemo zanteye ubwoba. Genda biteze. Ariko buriya uriya mudamu yakoranije iki? Reka nkubwire, nta nubwo we nkwinginga, uri kumva? Ugomba gukoresha buryo ki kugira ngo tumushyire hasi, uri kumva? Abantumiyemo cyo kujya kuvuga ubutumwa hariya muri Uganda. Ndabizi. Ntabwo ushobora kugenda rero ntari mu mbaraga, ariko biriya biba binyeretse yuko ngomba gusenga Imana ibimbwira ngo komeza usenge. None rero mugore wanjye, urabizi neza yuko amavuta mfite ni wowe Imana yampaye. Imana ishimwe. Ntagufite ngira ngo n'isi yahungabana mu buzima bwanjye. Imana ikomeze igukomeze. Uzi w'inkoko nguramo n'inzoka, ariko nari nzi ko nasize ayandi. Ako Mana, ikigeragezo kiragwira. Ariko bite, reka nkubwire, iyi kofi ejo nzayibonemo amafaranga. Nzayashyiramo. Wayashyizemo. Abagore wayashyiriye se, uzagende ubabwire bayaguhe uyashyiremo. Urakoze. Oya. Abagore mwari muri kumwe tanye nawe usigaye usinduka nk'uko abagore bakagutura bakakugeza. Kambe ryamye jewe. Uraryama se ugiye noneho se no kuryama hano hasi? Ngo byuka mujyane mu nzu bariho ujya kuryama. Byuka. Byuka.